Imbaraga zirakora we, za mbaraga zirakora, ndakize, ndakize. Izi mbaraga zirakora, ndabyemeye koko we. Ndakora nanjye, ngiye gukira, ndakize. Wayabonye sha? Ndakize, ndakize, ndakize. Yewe yewe, Sima. Aha, yes. Ese Yes. sha. Kasimu sha. Amakuru yawe sha? Hano ku ifishi. Umeze ute sha? Sha, meze neza Amakuru yawe rwose. se sha? Nta Ese kibazo. ko muri butike yawe usigayemo ibikarito? Botike. Iduka Noneho ryawe nimba usigaye- abavandimwe barangiriye. Byaba byasigaye. Ubona umuturanyi Uretse hariya sha, shaho. arimo aruzuza sha. Eh. Ngedo. Ntabwo Agasabune gacikura. Ntabwo uzi ibanga abandi bakoresha ngo babe barabonye amafaranga. Irihe banga? Ujyanye n'iryuzuye hariya hirya. Eh. Iduka ryanjye n'iryuzuye hirya irengera. Njya mbibona Imodoka sha, ukuntu uparitse usigaye hariya waragize sha. Ariko sha, wabaye ute sha? Wowe uri umwana w'iwacu. Nyine mbwira, nyine mbwira iki? Uzambwira Mbwira iki? ibanga. Sha. Jya umbwira ariko. Eh? Cyangwa Ugira ni inama. amakuru. Niko. Eh. No, twebwe twarakize. Eh, Amafaranga mukoresha irihe yarabonetse. banga se? We ntabwo uzi imbaraga ziri hano hanze. Eh, Eh? zimba. Wowe uri aho ngaho, uri aho, uri aho, urasamye, uranywa ibikoma, usangira ibikoma Ese n'abagore. musigaye Ntabwo mufite ujya uganira musigaye Uzajya mufite ugerageza abantu bari muri tuganire. Amerika bakohereza se? Ba muri Amerika se byahe? Eh, Mfite umupfumu. Njye amafaranga narayabonye, amafaranga narayabonye. Abapfumu sha, uzi abapfumu umaze kujyamo inshuro eshatu zose. Njye mfite amafaranga, umupfumu wanjye arakora kandi akora akazi neza. Wewe bimbwira abapfumu Barakize. maze kubavaho Imodoka. sinyibizera. Imodoka mfite hariya iwanjye nayo. Eh? Inzu nuje niyo wayibonye? Eh, Eh? ese biriya byose Iduka n'ibituruka mu ryanjye mfite bapfumu? mu make bimeze bite? Mfite amafaranga sha, mfite Ngaho amafaranga. ngaho mbwira, uwo mupfumu arakora? Umupfumu wanjye we man, ese ubundi agapito kagurisha angahe sha? Sha, ubusanzwe agapeti. Njye ntabwo naganira nawe ndi 600 rwose. 600? Eh, Ngiye kuguhereza umuti uri kurya ukajya. umuvandimwe. Aka gapeti ndakagura 2500, nawe sengerera kandi sha. 2500? Tereka hano tunywe. Ah, ndakize. Tunywe. Noneho. Eh, Eh. amafaranga yarabonetse, ngiye kugukubita umuti. Eh, Agapeti uzajya ukagurisha 3000. Nshaka uwo nguwo. Ibihumbi ibyo bitatu, urumva? Abaturage bakabyumva neza. Abaturage bakabyumva neza, bakaza biruka. Abayobozi. Akavuga ati: "Njye nta n'ahandi hantu Abayobozi nanywera basanze inzoga." ugurisha ibihumbi Ati: bitatu. "Njye nta n'ahandi nanywera inzoga atari kwa Suna." Okay. Eh, Ngaho mbwira uwo umva. muti. Mbwira uwo muti. Meza. Ah, agapeti k'ibihumbi Kasiye. 8. Meza agapeti k'ibihumbi 8 aho ngaho. Nta gapeti k'ibihumbi 8 ngira Ese ngo uyu agurisha muhungu muraziranye? 600. Magapeti k'ibihumbi 8, ndaguha 8000, urambaza. Nka data. Eh, Kase, abana bose twakirira twakuranye ko mbona mwakize. Uramuzi se? Magapeti k'ibihumbi 8. Uyu ni uwo ku ifishi sha, Nawe uyu yaratuye, sijye ko nzi ko twari dutuye harya gutya za Nyabitiri yapfiriye gutya. Uyu yaratuye agana hejuru. Sha, uyu nguyu dore Bite ko sha? kwa Sebanani hariya hepfo ruguru. Kwa Sebanani. Eh. Bite sha, ndumva. Ahubwo ntabwo mwari muziranye. Fungurira sha. Bite Fungurira. sha? Ibi bintu urabizi? Inzoga yanjye. Ibi bintu urabizi? Eh. Ibi bintu urabizi? Ibiki abivuga? Gurisha. Abivuga. Ibi bintu urabizi? Ni gute ushobora kuva umuntu agura agapeti k'ibihumbi 8? Ndakubita nkasa nkanasobanura njyewe. Amafaranga we. Ubu nta kintu na Wanjije gito. Nese usigaye ugenda wambaye noneho imigozi. Ibi wabibona? Idakora. Abana bo ku ifishi noneho. Udakoraho. Eh, Udakoraho. Udakoraho. Ni ibiki? Meza kandi gapeti k'ibihumbi 8, fata kandi. Ubwo bibaye 16. Banzu ya. Ihe nawe. Banzu ya. Meza sha. Banzu ya. Zana, fungura, fungura. Cicika mbanze mwereke. Ibi ni ibiki nawe wagezeyo sha? Sha, ndebera. Abana bo ku Kwimaka. ifishi tuzi. Izo mbaraga. Mbanze nkureho, ndaje Fungurira. ndakwereka. Fungurira sha. Enda hano, enda hano. Fungurira. Enda hano mwereke. Iki kintu urakizi? Ndabona ari ikintu ushasigaye wambara ibirombe sha, abana bo ku Ikintu ifishi. kirombe. Dore reba. Iki- Reba kuntu ameze. Cicika mbanze mwereke. Nambaye 800 akanya amadolari. Oya. Uru ni urwara rw'igitagangurirwa. Kora biremewe se? Utonde. Udakora. Utonde, utonde, udapfa. Udapfa, we wahita upfa. Si ibyo bintu ko numva binica ahubwo. Aya ni amenyo y'inkoko. Iri ndarizi, ni iryinyo ry'intuza. Iri ni iryinyo ry'ingona. Iri ni iryinyo ry'agacurama, dore naryo ngomba. Uwo mupfumu. Dore iryinyo ry'agacurama nambara. Mupfumu wanjye arakora, mupfumu wanjye arakora. Njyewe Wowe ukoresha umupfumu sha. Mva mbabwire rero, sibyo? Eh. Si wambaye Oya. ibyo ngibyo nawe Rekeraho. ukaba ufite umupfumu, Rekeraho. ukaba ufite ibintu baguhaye. Umva nkubwire. None Umva se nkubwire. bishobora kuba yangarurira byibuze abantu bandimo amadeni? Reba, reba ikayi. Ako ni akazi kanjye, ako ni akazi kanjye. Abantu bose bakura amadeni. 141,708. Ntibiyakwishyuriza ayo yose. Ariko ca waba umupfu, waba umupfu, waba umupfu. Nimba Kubera uwakabaye. Utamfungurira. Tugende, tugende. Tugende, abantu bamwe wowe. Pfundure. Cyangwa zibona turazibona. Umva. 8000. Ufite amafaranga. Ndabona ari ikirombe sha. Argent. Sigaye bambara ibirombe mu Pfundura, ariko shaka umbara kubwira pfundura. Reka, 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 mubanze munyishyure, ntabwo nakongera gukopa, ndabahaze. Reka Nakubwiye burya ngo twakuranye. Kamwe ndajya Wambwiye ko ari nkishyura 8000, kandi Kamwe nanjye ni wanguriye, 8000. yongeraho. Nawe yakuguriye. Nanjye wanguriye. Kirangwa. Angahe? Nawe banza unyishyure sha. Akira. Banza Mwishyure unyishyure. sha, akira amafaranga. Fungura sha. Oya, irebere mwaha. Zana nyine. Fata ayo ushaka. Ubwo ni 5000. Nakubwiye ko Wanguriye kamwe. Nakuguriye Wanguriye kamwe. kamwe. Fata amafaranga. Twitwe ko ati twarariye. Dore ka gakombe sha kari karahwanyemo sha. Twarariye, twarariye. Yarahwaniyemo. Pfundurira sha. Kamapfundurire sha. Akira, nuko Yego nuko. sha. Nanjye ndipfundurira, mwambwiye ko. Nuko sha. Ubundi bukubu iki nicyo mubise mbona yuko harimo imbaraga. Imbaraga zirimo sha. Ubu gutya zirimo rwose. None se rero bavandimwe, Kambanzemo abakurambere sha. Neza, abakurambere ntibanywa ko ngako. Mujya munana hasi. Ndahamagara, ndahamagara mukurabere wanjye ye. Umva se mbabwire, umva nyine mbabwire. Birakunda gerererererere, unyujuje inzu mu mujyi, gerererererere, yererere, ndavuza ngo manuka, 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 isubiye mu ngabo, manuka, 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 manuka. Barakabwana bakase. None abo ni ababa n'iza mbaraga zabo. None rero reka mbabwire, sibyo? Mumbwiye ko bikora, nanjye ndabyemeye, ko byibuze nese niki kigaragaza ko bikora? Iyi si ikayi y'amafaranga. Dore hano hari umunyabwo bita kavukira mu ngurube, agakurira mu mase y'inka. Genda ashaka byibuze tugende tumwishyuze, mbone ko bikora. Nimba ari bunyishyure. Reka ngiye nkwereke akuyemo ibihumbi magana angahe. Andimo 141,700. Ngiye kugusabira desi, ngiye gukoresha imbaraga. Ngiye gukoresha imbaraga zanjye. Nkomereza gato, nkomereza gato. Mureka rebe, mureka rebe ibitangaza. Mumurize. Mureka rebe ibitangaza, mureka rebe ibitangaza. Reka bibe ndeba sha. Ndababara. Reka bibe ndeba. Ndaba nkora ku rwara rw'igitagangurirwa. Reka sha, kurikira, kurikira, tugende, kurikira. Padre turu padre tu parido turu de changa changa, ndahamagara imbaraga zituruka ku mupfumu wanjye nizera kandi nemera, manuriko fi mafaranga, ibwami bw'amafaranga. Ndahamagara, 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 ndahamagara imbaraga z'igipfumu, ndahamagara imbaraga z'igipfumu, ndahamagara imbaraga z'igipfumu, ndahamagara imbaraga z'igipfumu. Za mbaraga zirakora we, za mbaraga zirakora, ndakize, ndakize. Woo! Izi mbaraga zirakora, ndabyemeye koko we. Sha, ndakora nanjye, ngiye gukira, ndakize. Amafaranga yawe wayabonye sha. Ndakize, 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 ndabibonye. Yewe we, umva, noneho rero igikurikiyeho, boneka izi mbaraga zikora. Fata amafaranga urebe ndwane nawe, fata amafaranga, hari ubukungu burenze. Ndakize. Tugiye kunywa Reka byeri mbereke umunsi rero, wanjye. sibyo? Izi mbaraga zirakora. Turanywa byeri. Zirakora. Uriya munyago bita We, turanywa byeri Kavukire umunsi wanjye. wavukiye mu mase y'ingurube, tugende munyishyurize. Twarizo sha. Wambwiye yuko iyo ufite Twarizo. umuntu avuga bikaba. Twarizo. Reka nze tugende Twarizo, twishyuze twarizo. uriya munyagwa wanyambuye. Amaze Bika kujya amafaranga ibihumbi sha. 140. Kigira Oya. umuti wanjye. Uwo muti urakora, mundangire uyu muntu, mumundangire uyu mupfumu, uyu mupfumu nanjye nzamukorera. Ewe we! Twara amafaranga uri. Uuuu, ndakize, ndakize we! Reka mbike umuti Ndakize. wanjye. Amafaranga, amafaranga, amafaranga! Iki nicyo bita gukira. Nanjye ngiye kubaka inzu mu mujyi wa Kigali. Uriya wita kavukire ndamucaho, nanjye mbe kavukire. Ugiye kubaho nk'abakire. Okay, rero reka tugende twishyuze uriya muntu. Sibyo? Tugende tumwishyuze. Tugera n'uriya we, ndakoresha imbaraga zanjye rwibwite ite akwishyura. Noneho bika iki gikayi cyawe. Ikayi, habe n'agakayi, agakayi nataye kure. Jugunya. Reka, reka, reka. Nta n'umuntu uzongera kwandika. Oya, tugende, ngwino tugende. Oya, na tugende, izi nzoga zawe nushaka. Reka nze. Sohoka, sohoka, ngwino, ngwino tugende, ntabwo gusiga. Tugende, tugende. Cyahangaha. Cyahangaha tugenda. Ndabizi harya ngo yigize afande. Wayigize afande. Nsinze ni Wayigize afande. N'imbaraga zo Nazi. Uri kurangara sha. Siko ari hesha. Ariko si abanyarwanda ko aba bagabo mbona baje izi saha baje kureba papa, mbareke kuko papa bakubite, ko mbona iyo papa yaraye anyweye inzoga abyukana umunabi, cyangwa mbagire inama bisubireyo papa atabahonda? Aha reka mbareke. Harya ngo yigize afande sha, mubwira asohoke, nasohoke. Noneho nazanye imbaraga, nazanye imbaraga zacu noneho, maze urebe. Ndabona batari kugirwa inama, reka mbareke, wenda papa yabakomagura. Gira vuba wishyure amafaranga y'abandi, ibintu by'intuza byo ntabwo byemewe. Mukobwa wanjye, bimeze bite ko numva abasivile bagushwishwiburiza nk'aho bafashe gushakira Oya, ikigozi gira sha? wishyure amafaranga. Oya, ngenje kukwishyuza 140,000 byanjye. Oya, ayishyure cyangwa avuge ngo ntibishoboke, ibintu ni bibiri. Bamuzanye ni bande naho umutekano? Neza, aba noneho uyu munsi nazanye n'imbaraga, maze turebe yuko, dore, dore abangaba nibo Wazanye bafite iki? imbaraga sha. Mwana wa niza gato sha, wazanye iki? Ishyura, ujye ureka kwanga. Nyishyura sha, nyishyura, uyu munsi ntabwo ncika. Fasha mwana wa. Umuvandimwe, urabona botike irarangira ishize. Asigaranye amakarito sha. Wazanye imbaraga. Yishyura. Imbaraga. Ngo yerere yerere, ndahamagara imbaraga zo kunywa, ndahamagara, ndahamagara. Babana n'ubundi nitambukiraga n'amafaranga no muri saha yanjye.